Kirehe na ngoma muraho muraho cyane. Muraho muraho ntabwo twaherukanaga ariko turahorana ku mutima no mu bikorwa. Nibyo rwose. Maze rero ndabashimiye cyane kuba mwaje mungana mutya mwitabiriye iki gikorwa cy'uyu munsi, kandi ari cyo gikorwa tugiyemo itariki 15 z'uku kwezi tugitangira imigambi rero murayizi ni yayindi. Abinyuma hariya turumvikana muraho, turi kumwe. Ntabwo bintangaza rero jyewe kuba duhuriye aha tungana dutya, usibye kubashimira, abandi rimwe na rimwe ntibabyumva. Ntibumva ukuntu murakoze, ntabwo babyumva ukuntu abantu mungana mutya mwitabira kugira ngo duhurire ku mugambi wo kubaka igihugu cyacu. Ndetse abenshi rimwe baravuga ngo tuba twakoresheje imbaraga kugira ngo abantu baze hano, tuba twabakoreshejeho igitugu kugira ngo baze. Ariko nyamara niba gukoresha igitugu bizana abantu bangana batya, niba bizana abantu bangana batya kandi bishimiye ibyo bakora, ndababwira ngo abo ngabo ngo bazabigerageze barebe ikizabaviramo. Bo bazabigerageza iwabo, bakoresha igitugu bashaka gushyira abantu hamwe nk'uku, barebe ingaruka zabyo. Ariko ibyo byose icyo bivuze nuko batarumva neza ubudasa bw'u Rwanda. Byarabayobeye rwose. Tugira ubwo budasa rero tugira ubumwe ndetse tugira n'ubudakemwa.
Ibyo ntabwo babyumva. Ntabwo babyumva ntibabimenyereye ntibabizi muri politiki. Ariko politiki yacu kuva dutangiye kongera kubaka u Rwanda bundi bushya mbere y'aho rusenyukiye rusenyutse kubera abayobozi bahoze bavuga hano ngo muri ngoma kera ikiri kibungo ngo bajyaga harya bandika JP abapumbavu ibyago twagize u Rwanda rwagize ahubwo rwagize abayobozi b'abapumbavu u Rwanda rwose rwagize ibyago tugira abayobozi tugira politiki byose by'ibipfumbavu ubu rero turubaka u Rwanda turuvana kuri ayo mateka y'ubupfumbavu turi kumwe iby'amatora rero bivuze iki ibyo tuzajyamo mu byumweru bibiri biri imbere icyo bivuze ni demokarasi mu by'ukuri demokarasi yo guhitamo guhitamo ubuyobozi butari ubupfumbavu FPR nama nimitwe ya politiki bifatanyije na FPR ntabwo turabapfumbavu ntitwigeze turabapfumbavu nibindi biraza hari byinshi kurusha imbere aho tujya kubera ko imyaka 30 ishize impinduka ibaye mu gihugu cyacu bamwe muri mwe mwari mutaravuka abandi bari impinja abandi bari abana bato ariko ubu murakuze bahoze babisobanura hano amashuri murayafite ibijyanye n'ubuzima murabifite mbese urubyiruko rwacu mwebwe abana bacu bavutse ejo bundi ariko bamaze gukura ntacyo Rwanda rwababurana ntacyo Rwanda ruzababurana kuko mufite abayobozi batari abapfumbavu kandi namwe ntabwo muri abapfumbavu none se dushingiye kuri ibyo ubumwe bw'igihugu imbaraga ubumenyi ubuzima icyatunanira twifuza kugeraho ni iki ntacyo rwose ibyo mutekano ibyo hafi 90% byararangiye biri iruhande
iby'amajyambere ishingira ku bukungu butera imbere. Ibyo nibyo dushyizeho imbaraga kubyubaka, ariko bitari ukubaka gusa, ahubwo harimo no kwihuta. Turashaka kwihuta, turashaka kwihuta mu majyambere. Ntidushaka ikidutangira. Politiki ya FPR n'abandi bafatanije ni iyo ngiyo. Ushaka kudukoma imbere akatubuza amajyambere, akatubuza umutekano, ibyo turabikemura vuba na bwangu. Turi kumwe, turi kumwe. Nibyo rakoze. So ibijyanye n'imihanda, amashanyarazi, ubuhinzi n'ubworozi, kwihaza ndetse tugahaza n'amasoko adutezeho, ibyo ngibyo niyo nzira turimo. Na bya bigori cyangwa indi myaka duhinga, kera hektari mwavanagaho mu busa wari mu biro magana, ubu akaba ari mu matoni. Amatoni turashaka kuyiyongera. Hektari imwe y'ibigori hari uburyo bikorwa, hakavamo toni indwi n'umunani. Iyo niyo ntego, nibyo dushaka kugeraho. Murakoze cyane, murakoze cyane. No ku bindi rero, n'ibindi bihingwa cyangwa ibyo mworora, umusaruro wabyo twifuza gutera imbere bigezweho bya kijyambere. Ibyo kandi birashoboka kubera ko muri mwebwe navuze bakiri bato, amashuri mujyamo, amahugurwa mubona, bibaha kujya muri iyo nzira mukayiganishamo n'igihugu, sibyo? Nimwe rero igihugu giteze amaso, nimwe kireba. Mwagize igihe cyo kuba ari twe mureba, abakuru mu myaka babayoboye, ariko ubu tugezaho ari mwe tureba. Mubyiruka, murabyiruka n'iki? Muraganisha he u Rwanda rw'ejo? Nimwe tureba rero, mujye mumenya ko mufite iyo nshingano, sibyo? Inshingano ya mbere rero ihera mu guhitamo neza ibintu bizima. Ibyo muzahitamo itariki 15 z'uku kwezi, ariko no mu buryo bwa rusange, mwebwe nk'umuntu ku giti cye uhitamo utigewe ariko ubuzima bwanjye ndashaka ko bumera gute. Abantu bashyira hamwe, buri wese azanye uko yifuza ubuzima bwe bwamera, igihugu cyose kirunguka kibona ibyo byiza. Nibyo rero naje kubabwira hano, sindi butinde mu magambo, bimwe ni ukwibutsa gusa. Nzi ko mubizi, ibindi ni intego dushyira imbere yacu, vuba ngo tugomba kuyigeraho.
tuye kumba kuyigeraho biturutse kuguhitamo sibyo mufite rero abaturanyi mwe muhinge mworore mukore mwikorere mukore business hanyuma muhahire mujye muha abaturanyi ibyo badafite mwe mukwiye kuba mubifite sibyo naha muturanye na Tanzania muzige ni igiswahili namuvise mukiza ariko igiswahili ni igiswahili ni ururimi tuvuga muri East Africa ndetse n'ibindi bice bya Afurika bivuga igiswahili iyo ushobora kuvugana n'umuturanyi yaba waho utuye cyangwa waba utuye wahandi yaba utuye ahandi ibyo bituma kubana biba byiza umubano uba mwiza bituma na business mukorana nazo zigenda neza sibyo bantu ba Kirehe rero na Ngoma simfite byinshi ibindi tuzabivugana nzagaruka ntabwo ari uyu munsi wa nyuma naje hano nongeye kandi kubashimira cyane rwose murakoze cyane rwose ndabashimiye ibisigaye mwabimenye igikumwe aha nagira ngo nshimire n'abandi bose bicaye hano imbere yanyu abenshi baduherekeza kenshi ahariho hose abandi baturutse hano muri Kirehe na Ngoma harimo n'abayobozi banyu abangaba iyo dufatanije muri izo nzego z'ibikorwa nabyo nta kitunanira ariko ni ukubera ko muba mudushyigikiye ndabashimiye rero mugira ubuzima bwiza mugira amahoro y'Imana